tubahaye ikaze nshuti mukurikiye Bwiza TV na bwiza.com. Muri aka kanya tugiye kwinjira mu kiganiro cy'i Denis. Hirya no hino. Ikiganiro hirya no hino kiri bwibande ku ngingo zitandukanye aho turi burebe ku makuru yagiye akunda kugaruka mu itangazamakuru cyane cyane turi mu karere k'ibiyaga bigari turi mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Turajya kandi no hirya nibwo tamasimbi bishobotse twagerayo Denis. Reka noneho kugira ngo tutaza kwicisha abantu amatsiko tunareba turebe uko twakongera mu kiganiro ku buryo bwimbitse utubwire ingingo z'ingenzi turi bwibandeho. Urakoze David. Ingingo tugiye kwibandaho abadepite bo mu Bwongereza barasaba ko b'abanyarwanda bashinjwa kugira uruhare muri jenoside ngo bakidegembya ku butaka bwabo bafatwa mbere y'uko ya nama ya cogamu izaba. Ako kantu nuva ari keza. Bakaniye bashinze komisiyo igomba kubikurikirana igahatiriza leta gukora icyo kintu. Kuko urumva nubwo turi bugarukeho urasanga hari abantu batekereza ko iyi nama mpuzamahanga ijya kuba nka communauté internationale n'indi miryango itandukanye mu rwego rw'isi ibivuga iti ni umwanya tubonye wo kuba mu kiswahili gita kuhimiza sinzi uko nabyita mu kinyarwanda mu kinyarwanda uvuga ngo ugushyira igitutu aho inama izabera bafite ibyo basaba urumva bati wenda mu Rwanda ibi n'ibi n'ibi ABC buriya babishyize ku murongo aba bantu bo mu miryango mpuzamahanga itandukanye ati ubwo bagiye kwakira cogamu bagiye kujya muri miruwari y'isi barebe turabasaba XY urumva ariko nabwo bene ibi bintu nabyo byo kuba wenda amahanga yavuga ati duprofite no kazi dusaba u Rwanda ibi ngibi wenda bitagenda bigenda ibintu nk'ibyo urumva kandi kwakira inama nyine nabyo ni nko kwakira ubukwe urumva bivuze ngo iyo ugiye kwakira ubukura kura ugasa neza ukitegura kugira gute icyo nshatse kuvuga nga nari ntakigeraho nuvuga ngo turi burebe mu kanya tujya muri iyi nkuru ku buryo bwimbitse tureba ngo ese u Rwanda rwo urumva ntacyo rwa profita mu kureba icyo communauté internationale irubereyemo nk'umwenda nk'uko ababongereza babigenje rukaba rwavuga mu buryo wenda budaheza abakurikiye Bwiza TV mu rungabanga mureka mbivuge gutya kuko ngo mwebwe randane muzaza Kigali ahako se kuza Kigali n'icyasha cyo kumubita abantu mudacira imanza mutashaka no gufata bimaze iki mwebwe Vanuatu tuzi ko igisigire kare ko yihishe wanyu kuza kubishushanya tuganira tujya gutuma muri cogamu mubitsaba ibi n'ibi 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 so rero bikaba byaba inyungu kuri vice and versa urumva kuri communauté nationale kibyo yiteze ku Rwanda rwahindura no kuri Rwanda kandi rwiteze communauté nationale yahindura biri mu nyungu n'ibyifuzo byarwo turi bubirebero cyangwa kwiye kudatinda dushamikiye kuri inkuru tuyigende tuzatugira tuvuga ku nkuru tuyigezeho twagiye ntacyo bitwaye ibyo nabyo ni itsinda rero ry'abadepite bo kugaba ngo baribona bate we na abadepite bo mu Bwongereza batangaje ko hashyizweho itsinda rigiye gusaba leta y'u Bwongereza gushyikiriza ubutabera abakekwaho uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi muri Mata igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane bakidegembya muri iki gihugu ibi byagaragajwe n'uwita Lord Stuart Pollack ni umudepite mu Bwongereza ni mu nama yari yabereye mu nteko ishinga amategeko aho uyu yavuze ko iryo tsinda bise APPG ryashyizweho mbese rishinzwe gukurikirana ibyaha by'intambara ryashyizweho kugira ngo harebwe ibibazo bijyanye n'uko hari abanyarwanda bakoze ibyaha byo mu ntambara bari mu Bwongereza ndetse no gushinja ibyaha abo bagize uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda muri Mata igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane ukiri ahangaha n'undi uri bukomeze turi bukomeze kuri iyi nkuru ushobora no gusanga ku kinyamakuru bwiza.com ukayisoma ku buryo bwimbitse turi burebe nyine ntacyo navugaga mu kanya ko nk'ubu ngubu isi muri rusange ikintu iba yiteze ishobora kwitega ku gihugu kizaberamo cogamu n'izindi nama mpuzamahanga zishamikiye ku miryango migari nibyo navugaga mu kanya haba harimo ngo kuba amahanga ashobora kuvuga ati iki gihugu kigiye no kuyobora umuryango niba aribyo kitari improvinga wenda mu burenganzira bwa muntu mu bijyanye na by'amasosiyete sivile n'ibindi n'iterambere birumvikana kizempuro kuko ntabwo tuba mu miryango kugira ngo turimo twifotoze hari inyungu tuba dutegereje ariko indyo yavugaga mu kanya ugasanga wenda abantu baratekereza bati wenda uko u Rwanda rugiye kuyobora cogamu wenda harimo raporo amwe n'amwe mu yindi myaka ibiri tugiye kumara ndizakurikiraho azasohoka ameze ukuntu kuri improvudi kurusha uko yari ameze mbere sibyo ariko abantu bakwiye no gutekereza bakavuga ngo igihugu kigiye kuyobora cogamu kigiye na cogamu kigiye kuyobora na kontuze komeni werufu
nechogami za iza iza chivera mo ba kana vuga batari kono se jamae buri haramu nime gutitira muri kwa muzama hanga chana chana ba nuni neva kama atina tu chia jigo na agari mo zitia kute kijie kufatiji shuria acho kijie kijie le chizuri chingu ye kwanza chiza soma mara poro ibivera mo kuku imujianga jama deperutuma muteka no deperutuma ibiki ni yuko tabremu vana abu ya abura chana kufuga ngo bishobora kuba ibingibi bitari mu cyerekezo cy'ubwongereza gusa ahubwo n'ibindi bihugu bisanzwe biri muri Commonwealth wenda bifite ibindi bintu byabaga biri antagonique na politique y'u Rwanda hari bizagororoka hari bizacukumburwa urumva bivuze ngo abantu barimo kudagadwa ni benshi ntabwo kuko urumva ijya bongereza bavuga n'ukuri nabo bashaka kuba bavuga ati se bamugani nitwebwe dukuri nitwe abantu nyine ba boss ba Commonwealth mero sandi tubivugisha ukuri ese ko twe twigisha ubutabera ubutabera kurwanya genocide kugira gute ese tuzaje Kigali dusize abantu bayikoze mu bikari byacu ariko Denis mu kiganiro kindi kizaza kituzibanda kuri cyo byumwe hariko iki kintu ndagusuza bizakinyibutse n'uzakibagirwe ndashaka ko tuzavugana mu kureba abanyarwanda muri sekita zitandukanye biteguye coga mu gute noneho rero mu kuzabireba tugenda kutureba ku ngingo zose wenda tuvuge mu myidagaduro biteguye kuzarya kuri amadolari gute muri transport biteguye gute infrastructure bora bitwereka by'indabyo baraziteye imihanda barayikozwe turayibona urumva ariko iyi inama zabereye handi hano nka New York za Swiss n'ahandi tugakuze kwirema inama za osura kuze kwirema inama mpuzamahanga hari nk'ukuntu none abantu b'imbere bategurwa kuzagaragaza ibyifuzo byabo for instance nk'ibi ngibi parlema ya UK yabongereza yavuze iyo batabikora hakaba abantu bateguwe gutwara ibyapa bakajyaho umwami kaza zanyura urumva bakavuga bati abajenosideri bafungiwe aho ngaho ariko randani muzabaturebere ibi bintu by'ukuntu abanyarwanda bashaka kwafite ibintu basaba community internationale bitajya hanze cyane niba bya bitegurwa niba bitabya byarateguwe twaba tudakoresha inama zacu muzamahanga uko zikwiye bivuze ngo bitegurwe kare niba ntago mbyita imyigaragambyo ariko manifestation muri zina mpuzamahanga ziba zigomba gukorwa kugira ngo igihugu nacyo cyerekane niba harimo visit Rwanda XY ariko n'izindi components zijyemo urumva nko kuba twavuga tuti nyine ubutabera buhagaze gute inyungu z'abantu zihagaze gute impozamari yabanda nko ku bantu barokotse jenoside kuri abatutsi imeze gute abantu batarafatwa for instance ubwongereza bwakoze ibihugu bitabikoze tubone wenda niba arangora tubone niba ari Zimbabwe izazamo niba ari Malawi niba ari kindi kiba ari Mozambique urumva tubona abantu batari abadiplomate ahubwo bari abaturage bashobora kuba bari kuri convention bashobora kuba bari kwa rando bagaragaza ibyo bintu ibinyamakuru bibone uwo mwamikazi abibone uwo muperezida wa Malawi bibone wa hehe duri muri simbiza bibone ibintu nk'ibyo ngibyo ariko kuko urumva mu cyo kiganza tuzakora tuzareba reka mvuge ngo kera kuko ntacyo bitwaye kubivuga gucyo tutizera mu bigo mpuzamahanga wenda dufate nkuriya mpande uva ku kibuga cy'indege ujya kuri convention aho inama izabera no kuza arena n'ahandi hose nari nibajije ngo mu byo tuzaganiraho tuzavuga ngo ese ari nk'abantu bateganyijwe kuzasusurutsa abashyitsi kera nari mvuze wajya kubona bavuga bati wenda orchestre niba haje perezida orchestre impara wenda irahagarara ku muhanda urumva kera byabagaho rwose tujye tuvuga n'ibintu bya kera abamararungu barahagarara hanga itorero ingiri irahagarara hanga ese muri iyi nama ibintu biba byateganyijwe bakavuga bati abo mu human right bavuga wenda intambwe z'ibyagezweho barahagarara kuri umuhanda KN iniyi kya kuva kugera ha abantu bagaragaza iby'umuco nabo bazahana intera bahagarare kuva kwa kuri Prince House kugera kwa Rando ariko noneho kuva kuri convention center kugera kwa Rasta hazajya abanyamakuru incident suite kugira ngo tubone koko entertainment y'inama apana kuvuga ngo inama bere mu nzu turazibona kuri televiziyo hanze wajya kureka nta movement yari nta mbuteyaje gusa ambuteyaje sari kintu twigisha simbizi kibazo wenda cyetse nibagira ubwoba bwa covid bwo gukusanyiriza abantu hamwe muri ibi bazahana intera rega buriya mu muhanda ntago wumvise mu message zayo ko hari ibihugu byateguye amatora bikajya bivuga ngo uti aho kugira ngo amatora abere muri twatuzu tw'amatora ahubwo ko tuzuba twubaka ku mana nk'uduki yose ke wera nka biryo go nibishaka gutora izenguruka ariya makaritsiye yose umudugudu wo kwanyira n'umuhere ku isoko umuntu wa ntere metere nye n'undi urumva mugende mutora mutagiye ahantu hafunganye kugira ngo mudatezanye ikibazo n'ubundi abantu bapangwa ariko ibintu byose abanyarwanda se abantu ko bajya muri bisi batoye umurongo discipline y'abanyarwanda bajya bayikoresha hano rwose babikora so urumva rero babongereza bakoze tukiri kuri inkuru ni byiza ariko niba byibagirwa se ntibabikore ubundi twabitekerezaga kuzaba bibibutsa
nicyo nashaka kuvuga haro. Lord Paula Kerere yavuze ati umwaka ushize ku ya karindwi Ukuboza nazamuye ikibazo cy'abantu batanu bakekwa ko baragize uruhare muri genocide yo mu Rwanda mu Bwongereza. Nongeye kubahamagara kugira ngo iki kibazo gikemurwe imbere ya Chogam mu Rwanda muri Kamena. Noneho arakomeza agira ati niba tuvuga ku miyoborere myiza n'uburenganzira bwa muntu nyagasani navuga Lord dukwiye gutanga urugero. Yavugiraga nyine bene wabo ko ari yavuga uburenganzira bwa muntu bakwiye gufata abantu bashakishwa n'ubutabera bakabashyikiriza ubutabera ubundi nkiko zigakora akazi kazo. Ariko ikintu kiba gikunze no kuba nk'ikibazo ariko kitaba ikibazo wenda mu buryo burambye ni nko kuvuga ngo ariko Deni ujye ubona ko amateka y'igihugu bwite abakwiye cyangwa akwiye kuraza ishinga akenshi abene igihugu utikubereke bano bantu babibutse keze nkingi ko bazaza Kigali muri Coga urumva doko mu buzima busanzwe nko kuvuga ngo ntacyo bitubwiye ntacyo bidutwaye kuba abantu babahanga ariko tuzajyana maso ki tuzajyana soniki ahantu tubitsa abantu twitwa ngo nabavandimwe commune de la famille urumva igihe famille nyarwanda yashyizeho inkiko gacaca iki n'iki byose iyo ni famiye nyarwanda noneho nka famiye muri ordre ya commune wolf twega tuzagenda tuvuga iki niba dushobora niba bongeza tutakwihanganira abantu baza bagasenya Westminster cyangwa baza basenya ibiraro byacu tubihanganire wenda bari ni Kigali twabona umwanzuro kuvuga ngo wenda niba bihishe Kigali cyangwa bihishe ahandi hantu muri Kampala n'ahandi hose twavuga tuti twaje mu nama ariko muduhishe abanaba mubaduhereze par example cyangwa se mubacira urubanza noneho ukavuga ukabona ko ababo babyibuka ruko inama nk'izi zigiye kuba bigaragaza ko abantu bari n'indyarya bari kutujijisha none kutujijisha inama irangira no kudukina nisa yikoje none se imyaka 27 cyangwa 3 cyangwa inga ishize kandi nagiye mu Rwanda koko rutabasabye bano bantu n'ama liste buri bari afite kubika ko no mu Rwanda niba ari muri mu rushinjacyaha bukuru bw'igihugu ngira ngo habamo departement niba ntibeshye nyine yo guhiga abantu no kubashakisha kandi n'inkiko mu Rwanda rukira imanza barusese bagena ngo gucira ibyaha abantu ucira imanza abantu babikoreye hanze nabageze gute cyangwa se genocide kubera ko ari cyaha kiba cyakorewe isi yose UK nawe yemerewe no kubaburanisha nta migero u Rwanda rutera urumva byose rurabisa kubohereza cyangwa se kubaburanisha niba baburanisha batsinde cyangwa batsinzwe turebe ariko baravuze batera sasa bino bihugu muri diplomasi habamo n'uburyo bwa science psychologique abanyarwanda ariko kibaraza inshinga ni iterambere ni ubukerarugendo ni visite ariko ni no kutekereza iteka ku bantu bagize uruhare mu mateka mabi ya Jenoside yakorewe Abatutsi bavuga ati abanyarwanda murabazi icyo wabwira cyose utavuze kuri ibi ngibi ntabwo bashobora kunyurwa reka dutangire rero tumere nk'aba bakaresa mu bwonko dutangire tuvuge ko parloma yicaye none ibintu bimeze neza ibintu bigiye kugenda gutya bacunze habura ibyo amezi abiri n'ubundi azashira bagahita bongera bakubika amadosiye tunibuke ko Ubwongereza ni na kimwe mu bihugu bitemera ko Jenoside yakorewe Abatutsi babuze kwicara bavuga bati reka ahubwo turebe uko twagendana n'inyito ya Jenoside yakorewe Abatutsi nk'uko Loni iyemera none bagiye kuvuga bati reka rwose tutazajya bakabitubaza donko n'inyungu umuntu yakwita desaction anticipée no kwanticipating abantu kugira ngo wibuze yuko bazagira ikibazo bakubaza niba nakibaza bazavuga ati ku murabizi ejo bundi gutya gahunda none se mu Bongereza babuze amapingora babuze amapingo ngo bagende babafate babuze amaliste ya bose baradukina ibihugu biradukina Deni ibyo navugaga mu kanya rero mbishimangira ugiye kurebuka reba ku nyungu z'igihugu n'ibikireba 80% 90% bikwiye kuba iby'abenegihugu kuko ebana ibi bihugu tuvuga ngo birakomeye ibihugu by'amahanga ni iki nta numwe nta nimwe ukeyaringa nta numwe ubukwitayeho Deni sibyo uzarebe ku nyungu zawe uzarebe tugeze muri covid bakoze inkingo bakora inkingo ariko uretse ko nta makuru ufite ahagije no gusoma ibintu bijyanye na covid cyane ubu ntushobora no gusanga n'ibihugu natangiye kubona birimo kuvuga ko bifite ikibazo cya doze ya kabiri inkingo ahubwo yanumvishe ngo n'inkingo za Johnson and Johnson ngo zasubijwe mu nganda gusubirwamo se yego ariko icyo nzaniye aka kantu ka covid muri bituvuguze icyo ari cyo abongereza na Israel barabibonye ebana do barakanuye gutya biteguye gukingira abaturage b'100% n'impinja ngo barimo kuzitekerezaho urumva ariko ngo neza akomene urufu ngo n'iki byose ntabwo ushobora gusanga banavuga bati sa n'ahandi aha bizabimeze gute bose baba famiye kubera ko ari amahoro tukitwa famire ariko twagera muri covid twagera muri bana genocide ugasanga igihugu cyabaye nyamwigendaho n'ibihugu byacu rero
nubwo wenda nta muntu wakwibana ku isi ngo wenda bikunde ku isatara mudugudu twitoze kuba abanyamwigendaho ku mateka yacu no ku nyungu zacu u Rwanda rwakaciye rugushima Imana ko rwamukaciye utarakacira rumenye ko bari abatayibona mu nyungu zabo kumukacira ari impamvu bahora bavuga mu magambo nka yangagenda agaruka badashyira mu bikorwa yee cyampa abanyarwanda muri rusange tugahuriza hamwe ku mateka yo kubaka igihugu cyacu tukagiteza imbere wo dukibanza tukarumucira erega Denis hari ikintu bita ngo abahanga bavuga ko ushobora kurwana intambara zose atomic ukarwana ugashwanya gusa but you can't fight with the nature urumva ngo uvuye ngo uzayitsinda sibyo donc cyashatse kuvuga niki ngiki uburi rondere ubuhe hose nta myaka 100 cyangwa 6 sibyo eh niko bimeze eh reka tuve kuri iyo nkuru yabongereza batujijisha tujye kuri HCR yavuze ko urawizi David aramakuru amazi iminsi avugwa yuko impunzi z'abanyekongo zivuga ikinyarwanda zugarijwe n'inzara ndetse bamwe ngo bafata n'ibyemezo byo kwiyahura ziri muri aka karere mu Rwanda iki kibazo rero cyageze kuri HCR ivuga ko ngo barivuga ko iki kibazo cyabo kigiye kuganirwa wakarebwa ariba basubizwe iwabo Filippo Grandi waruri mu ruzinduko mu Rwanda yarabije kuri Kongo ego uko ibibazo by'impunzi ziri muri iki gihugu bihagaze ajyanye kigarero n'abanyamakuru avuga ko inzara ivugwa mu nkambi z'impunzi z'abanyekongo n'abarundi ihangayikishije cyane HCR kandi ko ari ikibazo rusange ku mpunzi nyinshi ziri mu bihugu bya Afurika uwo mugabo rero nanamumvise ku buryo mu radio mpuzamahanga yumvikanira hano ikigali mu Rwanda ariko reka nkwereke hano rero ikintu nabivugaho wenda kurumva nibyo muri Kongo na situation even n'uyu munsi nejo hashize turi birebeho mu bundi buryo bw'intambara zirimo kubera muri Kivu y'Amajyepfo hano iyo uvuze kuri HCR HCR gashaka kwinjira muri muri resolution cyangwa se mu cy'umuntu yakwita umuti w'ikibazo cy'impunzi hano mbona HCR tubeshya reka nkwereke ukuntu bitubeshya no kuvuga ngo HCR navuga ngo ifata ansharije impunzi yamaze kuba impunzi itarabe impunzi ntaga uwa uri muri affaires za HCR ntekereza ko umaze no kuva mu buhunzi ntaga uri muri affaires za HCR cyane bishatse kuvuga ngo HCR ishobora guhangana n'ikibazo cy'ubuhunzi n'impunzi n'uwamaze kuba impunzi ariko icyamuteye ubuhunzi ntibiyireba sibyo uwabwira uyu mugabo ngo atubwire imvo n'imvano detail z'ikibazo cy'impunzi z'abantu bavuga ikinyarwanda sinibaza yuko yakidushyirira ku meza iki kibazo kirimo politike nyinshi abantu muri HCR bameze nk'abafurere n'abafaratire sibyo bibereye impunzi zariye zaryamye zabonye amahema zabonye amazi urumva ariko si uyu mugabo ubuko yavuye Kongo akajya mu by'impunzi akabaje mu Rwanda akajya mu by'impunzi yatinyuka kubaza akavuga ati wenda nka kuki General Rankunda ari mu Rwanda oyabo ikibazo bashaka gushakira umutayi ko nago ari icyo ngicyo ni kinzara oya harimo na component yo kubasubiza iwabo ugiye ibintu byagenda neza urumva kimwe niko n'icyo n'impunzi zisaba no kuvuga iki no kuvuga ngo ibyo avuga ndabyumva cyangwa sindabyumva ariko icyo nshaka kuvuga ni iki ngiki we yibereye mu by'impunzi ariko igitero ubuhunzi ndumva nta kuboko gifiteho rwose nago biri mu nshingano za seri bivuzwe na menesiko nabyumva bivuzwe n'ishabe by'umujyango w'abinge bivuze rakana amakuru y'umujyango w'abinge gashinzwe amahoro ku isi nabyumva sibyo umva none nakubwira na kandi noneho binavuzwe na PNUD nabyumva ishami rishinzwe iterambere ry'isi muri Loni kuko ushobora no gusanga n'ibintu bitera impunzi n'iki maybe harimo ubukene cyangwa harimo ubukire byombi bikahurira hamwe bikabyara impunzi HCR rero nicunge impunzi ezishakira ibyo kurya bareke kuvuga ngo umuntu azajya amafaranga 100 ku munsi ubusuwa muzunga ryanga ku munsi ariko jaba arasuzugura biragwa simbiza ati turacyakora ibiganiro kuko mu bice baturukamo mu burasirazuba bwa Kongo akiri ikibazo cy'umutekano muke tugomba kugishakira umurongo azagenda asome amasezerano ya Addis Ababa arebe icyo avuga ya masezerano kugeza uvuga na Meki ntabwo twavuzeho na Meki twavuzeho na Jabo Jamari ubwo twakoraga ikiganiro mu mwaka ushize ibi bintu byose biba byanditse urumva ariko ibyanditswe byose siko bisohora kuko na Yesu yaravuze ngazaza still uyu munsi n'abakimutegereje ntabwo turamubona urumva Kongo bavugaho tutaje mu gimpunze ntabwo Kongo yabuze ama accordo pe Kongo ifite document ihagije kugira ngo ibintu bijye mu buryo even aya masezerano ya Addis Ababa urumva abivuga byose ariko wararebye urebe ngabantu basinye bagiye basinyaho ari imikono ya president benshi bo muri aka karere
banki bari banki nuzane bari bose bayasinyeho urumva buri gihugu gifite prerogative n'ishingano zacyo rero ni hari byo yemeye gushyira imishinga ikomeye hariya mu rasirazuba bwa Kongo ibingi bibona muntu isiko hariya ifite 2020 birimo gupfa ubusa muri Kongo byose ihari kuba wenda yanakubahiriza ibyo ayo masezerano amwe namwe agenda avuga M23 CNDP zifite amasezerano wajya za Victoria Falls wajya za Lusaka wajya za Pretoria wajya Nairobi wajya za Kampala wajya za Addis Ababa muri Kongo abantu bakwiye kureba ikintu kibura bakaba ari cyo bashakira umuti pana kuvuga ngo impunzi ni umwotsi n'ubuziracyahunga tubarabirebaho ariko izo nkwi zenyegeze uwo mwotsi abantu ni gute abantu bashobora kudiscussing about umwotsi bate discussinze kuri utwitsi rw'uwo mwotsi n'inkwi ziwenyegeze n'uyu nguyu ashyira no kuvuga gutya niba atavuga imvugo ya diplomate y'abadiplomate igitero buhunza arakizi n'igituma bakongoma n'ibyo bangara muri Afrika no ku isi yose barakizi urumva ariko nta mutage ifiteho ni yicecekere yisabira ibigori yisabira ibyo kurya babona umunyu ariko ikibazo cyo akazi kigakomeza ariko n'icyo ashinzwe ariko n'icyo ashinzwe yicecekere rwose nta kindi yari kuvuga uretse kuza kabasabira muri seko yavuze ko batazabongerera ibiryo shaho ngo ibyo bavuga ntacyo nta mutabe ifiti ubwo se yaje gukora ikintu nta mutafite ibyo kurya by'impunzi ahubwo nyibwirira ndabona ngo muri murenge ngo bimeze bite uwo bita depute Nyarugabo Moyize ngira muzi arashinja abayobozi rero ngo guhishira ubwicanyi bukorerwa mu misozi ya Uvira nizo zanandaro nyine twavugaga zitera ubuhunzi ubwicanyi n'ibiki yaburiye igihugu rero n'umuryango mpuzamahanga kubwicanyi ngo bwo ku rwego rwo hejuru ndetse na gahunda iyo yise gutsemba burundu bibera mu misozi ya Uvira cyane cyane aho muri sheferi ya Bafuriru muri grupe ya Kigoma ni muri Kivu y'Amajyepfo nahoze mbyumva kuri radio VOA mu gitondo abantu barimo nyine bateza ubwega siritonto biganjemo abanyamurenge ariko hari n'umugabo uvugira abamayimayi nawe iba yitwa nde none warimo uvuga babahaye amajambo abashinzwe abaregwa kwangaza abo baturage uriya mugabo wa mayimayi uzi ikintu yavuze yavuze ati abo batipe mu gitongo n'abanyamurenge bafite abantu bitwa ngo bamakanika ngo bitwa ngo basematama ngo bitwa bandi yandi ni ukuvuga ngo bakoze igisirikare muri aka gace duhuriyemo twese bagikora ukwacyo kubera ikibiriza amarira nka y'ingona natwe dukoze ibindi bitureba byo kurengera abandi bantu bacu urumva none urumva byabaye regrema do contero bavuga bati kandi ugiye nubwo hano mba nsesengwa ntagomba kubogama urumva buri muntu wese byavuga uwo umva byumvikana kuko niba abana abantu base matama no badekaraye intambara byo bitango ni gumi no ngo twirwana ngo tugire gute none se abandi nabo bahita bakereye ibindi ubwo basigaye kureba ngo habanje na Moyize Nyarugabo nyine yabigarutseho muri iyi nkuru hari ahantu avuga ko abaturage za kominote zitandukanye ubwo wenda n'amoko atandukanye bikoreye imitwe bose ngo bihaye ibintu byo kwicungira umutekano wabo ngo mbese ngo abaturage bo mu moko yose bose bihaye kwicungira umutekano wabo mu myaka mike ni ukuvuga ngo ubu ari abafurero bishyiriyeho bafite umutwe ubarinda abanyamurenge bafite umutwe ubarinda ikintu kibabaje rero kinatangaje niyo mitwe ivuga ngo irinda abantu abanaba ntifite ubwo bushobozi urumva ariko impamvu mbivuga gutya ntabwo ndimo kuvugira abanyamurenge cyangwa abafurero aba bose ngiye ndimo kubareba nkabona ngo urumbaza navuga ngo buri wese afite ukuri kwe ahubwo bose bavuga yuko ikiba cyabiteye ariko ingabo z'igihugu overall urumva z'igihugu zidashobora kwasima ibyo abanga bavuga bati reka kuko urumva abanyamurenge baravuga bati twahamagaye FARDC sibyo kubirindiro byawe ndetse n'ahantu barimo kudushubikanya batwika ibigwate byacu ujya kureba ugasanga ari position ya FARDC hafi aho ngaho ntihagire umusirikare n'umwe uvamo ngo atabare uri kubona abafurero nabo bakavuga bati rero abanyamurenge nabo twumvise ko bashyizeho ingabo natwe twashaka izindi natwe dufite abasore da dufite abajenerali dufite iki n'iki nabo bagashyira abantu nk'abo ngabo bo kwidefendinga hano rero ukareba ugasanga ibirindiro bya MONUSCO birahari karyo twavugaga mu kanya uru rubanza kumeze nk'urucabana cyangwa arakayobera abaswa wambwira se ngo ibintu kuko wabivamo gute FARDC iri hariya urumva bamakanika barera abaturarwanda ku banyamurenge none byanabaje butse byabananiye urumva abafuye no barimo kurira amarira bati abanyamurenge ibi nibi nibi urumva iki kibazo se ubungubu Denis ko kimaze imyaka n'imyaka igihugu kibamo ingabo za buri muryango n'agatsiko kakigirira igisirikare harimo akajagari baba komando Felix Tshisekedi yohereje igoma bagiye Uvira kari wakinawe ntuzi suko se kwifotoza ku mapick up reka sinakubwira na linete no gutrine zo kureba nijoro noneho ngo na Kenya ngo irashaka kohereza ngo mitwe udasanzwe reka ahubwo ariho duhita twigira ariko tukiri aho ngaho se Moyize Nyarugabo arareba agasanga umuti w'ikibazo ni uwe
Moise Nyarugabo we asanga leta kuko ni nayo ashinja ngo kurebera no kwicicikira ariko nabari muri leta ikwiye guhindura umuvuno bikagenda abavu yavuze ati ababajwe no guceceka ko abayobozi b'inzego zibanze intara ndetse n'igihugu ati tugomba kuvuga ko kuva mu kwezi kw'icyumweru n'icyumweru ubwo bwicanyi bumaze nta gutabara nta musirikare wavuye mu birindiro byo ngo batabare no mu buryo bworoshye inzego zose zibanze izintara n'igihugu abayobozi ba gisivili n'abasirikare batwikira ubwo bugome mu guceceka cyane icyo baricicikira icyo nakubwira rero mu guceceka kwabo ubundirega ndibuka igihe kimwe muri 2012 even na 2009 igihe SNDP yari mu ntambara uziko SNDP yari yavuyemo M23 ugiye kure busanga na RCD yavuyemo SNDP yari metamorphose y'ikibazo iki cyangwa kiriya ugiye kure nko kuma kucyo twakwita doléance cyangwa se complaints SNDP yari ifite na M23 zagiye gusa kwa kuvuga ngo hagira imitwe mbega ya FDL n'iki byose igira gutita boneka hariya kugira ngo n'abatuvuga impunzi kwavuga mu kandi gatambutse basubire wabo bavuga bati imisozi yacu nta mitwe yitwara kinyeshyamba ihari none ngira ngo na leta ya Kongo ijya gushyiraho ngo zasokora sokora ngo no gusukura netwanyaje bane twayagishyize no gukura iyo mitwe urumva iya mbere ya kabiri yose yatsinzwe ibintu nk'ibyo ngibyo icyo bavugaga rero nako kuvuga ngo ababyeyi bacu natwe ubwacu ntabwo twaba ahantu hatari sekirize noneho bo bagatanga igisubizo cyo kuvuga ngo mutureke nubwo bitoroshye dusekirize iwacu ariko ikintu ushatse gushaka umurongo ni iki ngiki icyama kugira ngo ntaza kwanza no kurambirana icyama agiye ku giti cyanjye ibinyimo yizenyaruga bavuga nawe akabavuga rumwe na Sebishyimbo uwo muri za rucuro urumva General Sematama akabavuga rumwe na Nkunda ariko ujya kureba ugasanga SNDP rushiditse aba bantu bo mu bwoko bw'abanyamurenge bari mu ngabo za FARDC nibo barasaga Nkunda urumva nibo barashyemo Ventura kuri Goma kandi badagenda guhuza ikibazo cyo gutotezwa ko bavuga urimo rw'ikinyarwanda donc Kabila nabandi bose bamaze kuba divisa pour que la question en soit règne urumva ntibavuga rumwe ubutaho uzasanga n'abanyamurenge batavuga no kuzasanga General Masunzu ari muri FARDC ariko se Matama aravuze ati urumunebwe wowe nta kigenda cyawe ntago witaye ku bwoko bwawe witaye ku bwoko bwawe tugiye kwitabara ubwoko bwacu bivuze ngo no mu banyamurenge harimo ibice nkuko mu majyaruguru wasangaga abimasisi nabirucuro batavuga ngo muri M23 bakaza no kwirwanira ubwabo nihuse rero aba bantu banyarugabo bagiye bakigira muri sena bakigira mu budepite bakaryoherwa bakibagirwa ibibazo biri iminenge bakababyibutse nyuma y'imyaka n'imyaniko baruberwa n'abandi bose nihuse ngerageza nko kubaha inama kongera ngo nabakurikira bwiza TV bwiza dutuma bakurikira ibyo dusoma niba abarwandofone bavuga ikinyarwanda batishyize hamwe abafurero bazishyira hamwe n'abakine bake byose bazabatsinda kandi bazabarasa umusubizo bishatse kuvuga ngo iki aba bantu babyanga babyemera bakwiye kwirinda abacamo ibice bagafata ikibazo nk'icyabo kuburyo usanga umunyamurenge nkuvuga ikinyarwanda ugasanga umugogo w'umunyamasisi nkuvuga ikinyarwanda ugusanga umunyarucuro na jomba nkuvuga ikinyarwanda bavuga rumwe uwabahanganishije bakamwipakurura foruse bagira imbaraga bagira ntabwo abantu baba babogeraho uburimiro kuko bibuke yuko bigeze kugira imbaraga muri FDL bashyiraho bahindura mu butu urumva bakereya RCD bakereya ya mbere n'iya kabiri bakereya SNDP M23 aba bajenero bari bafite b'inkomarume muri revolisiyo yabo bamwe bamaze no gusaza ndibwira ko bamaze kugira mu myaka yo gusaza bamakenga n'abandi bose urumva ariko niyo badashyize hamwe ngo babe bumva yuko makanika n'iki rwose yavuga ati Nkunda wadufasha iki bazahora ku gasuzuguriro kuko biciyemo ibice nyine ni barusome baragwishigishije nta kundi reka tugume muri Kongo nyine baravuga ko ingabo za Kenya ngo zenda kwerekeza mu burasirazuba bwa Kongo ariko Kenya ko yatinze kujyayo hari bamwe rero bibaza ikizijyanye nandi cyampa ingabo hari anajyayo hari kirombe uhuru Kenyatta n'abaherutse mu minsi ishize sinzi iyo ibyo yari yagiye gutereta yavuze ko rero ingabo za Kenya zigiye kuza mu burasirazuba bwa Kongo gutera ingabo mu bitugu ingabo za FARDC muri gahunda yo kurwanya guhashya Kenya yari yarasinze Kenya yo Kenya ndayumva kuko urumva yari yarasinze nicyo gihugu cyo mu karere kitari bwa u Rwanda baravuga u Rwanda mu minsi ishize mu nama zakunze ko byavugaga yuko wabonanye n'abakuru b'ingabo z'ibihugu byombi bamwe bari Kinshasa abandi bari Kigali abandi bari Kampala urikintu bintu nk'ibyo ngibyo ndetse tuve ku Rwanda cyo kuri Museveni akanavuga ati giye rero urabizi ko Museveni we ajya abicisha amayira akavuga ati gende nshaka kubarwanaho nzajya nshinga ibibunda ku butaka bwa Uganda barasirinyeshyamba kuri Kongo ngo ziri hose muzahambwire gende mfite aritera igera hano kure nta ngabo zanjye nzoherezayo
agahita pawa gutyo akongera akavuga ati bwacya atari ku murabizi nibindi noneho ngiye kuharura imihanda mu gace ka Beni ubanza mutabona aho munyura mujya kurwana na ADF ubwo Uganda igiye kubaka imihanda muri Kongo noneho Kenya sizi bibazo byayo muri muri bari niba ari hehe hari kisimayo urumva na hari amagace gakikije Kenya nyembega isizare shababu hariya iravuga twebwe dufite ubuhanga mu kugwana n'abantu mwitonde tuzaza kubafasha urundi muri Somalia twarabatsinsuye kandi bahora bayitwika za Garissa University baratwika bagira gute ibintu ibyo tubireke twe kubitindaho urumva Kenya mbega nayo yavuze iti Uganda ijye hari itwaye imihanda bari aba mu Rwanda nayo hose niki kirya kirombe urumva reka nako tujyane ingabo ashare ko Kongo erenga buri adeni fite igitabo cyari bita reportage d'Afrique nzakiguhuje usome ni igitabo cyiza cyane buri abavuga ko ino nama ya Barlene yaciyemo imigabane n'imipaka Afrika ubundi bujya ngo yitwaga conference de Congo nibaza kubeshya Kongo buriya ni kirombe Kongo hari amabuye y'agaciro menshi Kongo hari ibintu byinshi bitandukanye kubujya ahubwo kandi bitozapfa gusha na France yigeze kujyayo yigeze kujya urugize kujya muri Benin muri Ituri bafitewe niba ari iri operation niba ari Cobra niba ari ihe mamba asi nibuka neza ko bari bayise bagiye rwose batabanande n'abahindu barinda kumarana hajya forces speciales z'abafaransa none Kenya ijyanye izindi Tanzania na Malawi ejo bundi bari bariyo kandi nanu rano kunoshaka kubikora bashaka kuvuga ati tugende nka Kenya tugende muri ambrera ya Monisco Kenya ngizagenda nko ku Rwanda rwagiye muri Central Africa ruri apart y'intuzi kandi usibye na Kenya hari nundi mutwe yo bita FIB nayo igomba korezwa na SADC president intervention nubundi basa nayo ni ibindi bihugu bitandukanye nayo basanga ngo se bundi yari hari bagiye ko yagiye gutsinda 23 iriya irango ya cyigi agiye korezwa indi shyashya afite n'izindi shinga none ngo za kurinda abaturage ari muri triangle dora mo cyangwa dorave yasizo ngabo bazijyanye muri bakongora na zakatanga kwa bimitwe nawe nyeshyamba ase hari ari peteroli Kongo ubundi ifite abasirikare bangaye ni 2005 ni 2002 Kongo nk'igihugu se kuburyo itasekiriza uburasirazuba muri Beni hari leta major ingabo za FRDC yihariye ifite abasirikare 150,000 Hari ibihugu bitabafite no kuvuga ngo ingabo ziri muri Beni za Kongo zishobora kuba mu mubare n'ibikoresho zifite bana bikujya nk'inshuro 10 rimwe mu bihugu byo muri Afurika urumva ariko eta majoro ntakikora urumva hajya none nigeze kumva mu message ze afite abasirikare 134 bari active abashaka byihorere hari muri kanga ahubwo urimo kureba hari mu buhe mwaka banze muri use nta mwaka uru ni muri 2014 ariko nyine iri ya save urimo gukoresha niyo muri 2014 urumva hashize imyaka 16 nibyo bari bafite kiriya gihe urumva ubu bamaze kuba nk'3,000 bamaze kuba benshi nta kibazo nibashaka bibi 10 biri muri Beni gusekereza Beni urumva so no kuvuga iki rero hano hantu harimo agakino kenshi buriya na Kenya wasanga yicaye gatekereza ariko rero buriya hari ahantu hari kirombe murakomeza gukina mwebwe muraho ngaho gusa ngo murimo kuryosha muri Nairobi muri muri Somalia n'umudakuri ikintu muri Somalia amafaranga muyatakariza buriya baraganira ugiye mu birombe n'iyo kabine bayateranye kabyiga kabine ntabwo soze ko perezida wa Kenya yarutse kinshaso baragira avuga ati rero bavuze hari ahantu gusa hari imbahu hari zaba hari diyama muzana special force ariko ngira ngo ese buriya special force igiye yo bana nabo guherekeza bo gucukura no gucukura bo igisirikare ni igice n'ibiki bitabi aba engineer aba cyari ikintu cyose igisirikare abantu kitaba gifite nta kibazo reka tuvugane ngo kubera urukundo rudasanzwe n'ubukaka n'ubuhangange bw'ingabo za Kenya zigiye gukemura ikibazo muri Beni vuko igade special itakemuye iriya yo muri Monisco itagize gute ibintu nk'ibyo ngibyo ahubwo nyine nicyo nigeze no kuvuga mu kanya ariko ntabwo nshaka kukigaruka kugira ngo tutafate iminota myinshi iyo Tshisekedi aza kubimenya urumva akavuga ati abarwanyi na discipline bano bantu M23 bari bafite urumva uwabireherezaho nk'abiyegereza basekiriza kariya karere kagatungana n'abandi ariko se ndufite inyungu muri securitist ya Congo kushwa no gusanga ahubwo uko ugiye kuzana imyanzuro n'iki no kwigira umuntu ugitangaza bahita bakurangiza uzi ko bavuga ko burya rurankunda aramaze gushyira ku murongo kariya gace abantu bamaze gutungana imiganda ibintu byose bikorwa bamwe bavuga ngo gushyira no igihugu cya Kivu wenda banamubeshyera ibintu nk'ibyo ngibyo aba bagabo ahari ikibazo so aha ari umuti cyose bashaka kujya ushatse kuzana umwanzuro muri Kongo utuma Kongo itekana uzanye umutekano muri Kongo hari abantu bajya bavuga
ariko nibihuha byo nta makuru bifitiye nta gihamya ngo hari ibyorezo bimwe na bimwe simbivuga bazina ngo ushobora kuzana umuti wabyo bakabakarara bakurangira kubera dirimo uba ubuhombeje inganda z'imiti n'inkingo no muri Kongo rero ushatse kuzana amahora ahoraho n'umutekano bakurangiza cyane na Kenya ntago igiye kuyazana rero akare Kenya sizanya yawe ifite akahe gashya si na gashyizanye rwose nibagira bicukurira ibuye urumva niwe niwe nibahaga bazisubira yo haze wenda na Sudan yepfo Sudan yepfo niva ho hazaje Misiri ibihugu 50 nabingahe byose na Pakistan zaje na Indonesia zagerageze ariko sha Kongo we David Kadusoreze kuri inkuru ya Sirire General Sirire ndayirukiye numwe mu bashatse guhirika President Pierre Nkurunziza yitabye imana aherutse gutabaruka yaguye muri gereza ya Gitega aho yari afungiye ariko nawe ngo urupfu rwe ngo rusa nk'urwatunguranye nta rupfu rudatunguranye ariko ubundi ko urupfu rutagira countdown ngo tuvuge ngo urabona ngo hasigaye nk'iminota 2 kakwa kundi kurusi y'amagari irangira ngo hasigaye 3 ngo ageze ku murongo ubundi urupfu ko rutagira iminota n'iki byose bavuga ko urupfu rutungurana gute yarapfuye nyine igihe cyo umuntu iyo umuntu amaze iminsi arwaye ariko mu bitaro kubona imara agenda aremba karinda fan cyo giye nago urwo rupfu rwarutungura none se impfu aho kuba ngo twa turi kuvugana wasohoka ngari hanze ugapfa telefone irahamagaye ati denaragagaye urumva ko watunguru ejo hari umuntu abwirije ijambo ry'Imana arambwira ngo ngiye gupfa nese cyo cyo uvuga ngo ngiye gupfa ngo uyu muntu atangiye kuvuga iby'Imana ngo bagiye gupfa urumva ejo subuda imyaka ijana tuzamara Nuri twese tuzapfa ubwo rugiye kuvuga ngo Sirire ngo yapfuye ngo rupfu rutunguranye nese nkuru ze yapfuye rupfu rumeze gute ko yakinaga siporo ko ari kwa gatanu nawe yapfuye rupfu rutunguranye ngo usimfu zitunguranye burundi batari ibintu bisanzwe ahubwo kibabaje gusa no mu generali nuko nk'ubu ngubu wenda erega burya abantu barakoreye igihugu sibyo rwose no mugabo ariko yari afite amateka numvise profile no mu gisekere no mu gisekere cyatambutse muri XFAB yari umuntu utoroshye Sirire cyane rwose gusa nyine urabizi nk'uko abantu bakunda kubivuga bavuga yuko Sirire nyine nabo bose bari bafatanyikanyije harabo biringiye batamu nama cyangwa kare gakino ka nkuru nziza agira ngo areba mu rwanya barabafashe nkuruze rega ashobora gukereya iri ya kudeta mu buryo bw'ubutasi bwiwe urumva mukabona ngo bani yo mbare bande yande bose n'ikigande na staff bankuru nziza agira ngo areba abantu batamukunda bose arabafunga ubundi abena nkaramba mu bishe kinyine aravuga ati genda tashye yisubiza ubutegetsi umuntu wabavuyemo ngo nuri ya prime niyo ngabo prime niyo ngabo eh yabavuyemo nyine yarakoze none se atabava wari nasi ya nkuru nziza rwose n'umugabo rero general nyakwigendera ndayirukiye muri mutarama 2016 nubwo yari mu bantu 28 bakatiwe igifungo cya burundu bazira nyine kino gikorwa cyo kugerageza guhirika ubutegetsi yakatirwa rero ari kumwe no bita General Juvenal Niyungeko bakunda kwita Kiroho General de Brigade Zenonda Banenze na General Major Nimenye Hermenegilde hari na undi mugabo ibarire bonari nde nawe ugeze gutangaza ati twebwe tuzarwana rwose turwanye na buri abategetsi ari muri Kenya icyo gihe numva nyamitwa kunda no kumutangaho urugero ati nkuri yabavuze kuri anga akanabyemera ati ubwo nawe mwasanga muvuga ngo ni impunzi nti mwamutuzanira ariko no mugabo niyo mbare waruyoboye iriya ese niyo mbare abaye nanjye nicyo nongeye kukubaza niyo mbare se nduvuga uwo mugabo yari aba mu mwobo uriya ngo yari maneka ikomeye urumva yigeze kuyobora NSS y'i Burundi sinzi uko bayita niba ranere ibi agence nationale de renseignement ariko icyo nakubwira cyo nuko mu bantu bavuga niyo mbare bamuvugaho udukoryo twinshi ashobora no kuba wenda yari agent wa nkuru nziza yari ariye n'idolari rihagije akavuga ati rero we nkuru nziza ubuntu uri kumwe n'abajenerali ukagira ngo uri kumwe n'abantu reka nze ngiye mfindafinde kudeta nkwereke abantu baza mu ruhande banjye inyuma maze uhita ufata ufunge uzi ko banavugaga yuko buriya nkuru zera afitanye ikibazo n'ari amaradiyo ya za radio LPN n'andi maradiyo yigengaga yakundaga kumuzengereza mutesha umutwe akavuga ati none sasa nabi abiradiyo nabyo ndabi gushyira ku murongo bitwike kuko ntabwo ndi buje kuri radio national nzageze muri studio imwe utwika njya mu yindi utwika n'iki itangazamakuru gikemure mpaka igihe dushyirira ku murongo ubundi cyo kora abanzu yashyire ku meza ni ngapi urumva abantu bakajya ngaho ngo niyo mbare ngo iki niki batubeshya nkaho turi abana asanga umuganibereye ubujumbura yagiye muramvya se akaba muntuza muri shato irinzwe niyo yabaza amenyo akajya yambara impuzankano ntazi zari zo akaryoshya niyo yagiye burusera aho yajya hose urumva yibereye ku ifaranga ari kuri diru amafaranga yari yariye impunzi zarahunze abagize gute bagize gute radio zaratwiswe abantu bo mu gutasi n'abantu batoroshye cyane ariko twe tukajya aho ngaho urabona Sirire n'iki byose none se Sirire arapfuye yari umuregisi Fabe urumva
wasanga igihe cyo kubamara abantu bakoze muri CFAB kigeze bagenda nyine bagira ikintu babagenza muri gereza bakavuga ati n'icyaburundu ntigihagije tuzagenda tubahandura tuzabamara niyo mbare mukazabana rero nk'umuntu agize gutya wenda nka Jeva agize gutya ati ntanze imbabazi ndabize umwana w'ikirara yagarutse mu ruhongore turamwakira namwe nimugaruke nyine game ikaba ibaye over urumva niyo mbare ari ikashisi ntago byabyoroshye reka rero tuvuye ngo Imana muhiruko ridashira Jeanne ndayirukiye afite ibyo yakoze byiza birumvikana nta urumva umunsi warageze ariko yihangane kuko ntiyanatanze uwamukatiye kwitaba Imana kuko na nkuru nziza ubwo nyine zamusangayo isi ntago igira ntuze dene isi ntago igira ntuze nibyo nigeze kuvuga ntago natire niko imeze nta urenze imyaka 109 icyo gihe cya gitabo bandikamo abantu bakomeye bahita bamwandikamo ariko ntabo dufite so rero nduva yiha Imana muri kuri dashira twebwe twese nirwo rugendo afite ibyo yakoze byiza yibukirwaho ku nyine nta kundi twabigenza ibyo ndiye nduva bindeza nta kindi nakongera nta kindi dukomereze noneho rero dusoza tugana ku musozo w'ikiganiro twihuse hari imusanza aragakuru gasanga gasekeje ko kurya ibishorobwa yego ah zira brochette hotel bita Centre Pastoral Notre Dame de Fatima ariko ntabyo narye ngo batetse ikinyamujonjerwa ko ngo abantu bakiriyo bose rwose ngo bavuze ati nta yindi nyama ibaho ariko ntacyo nzarya rwose ndabona ngari nkuru ngo akiriye kigenda bivuga ngo iki ni Kigali devuga ko utudukoko twororwa na Imbabazi Dominique Savio wize muri kaminuza y'u Rwanda ishami ry'ubuhinzi n'ubworozi yagize igitekerezo nyuma yo kubura akazi arangije amasomo ni igitekerezo nyine yagize yorora ibinyamujonjorego ariko imishinga irimo kuza myinshi muri iki gihe hari n'umuntu washyizeho isoko ryo kugurisha abakobwa n'abahungu bashaka gushakana uyu nguyu nazanye ibinyamujonjorego tugiye kuri hoteli baraduteka mu rwego rwo kongera umubare w'abakiriya nk'uko Intore Jean Bosco uri mu batetse iki kiribwa gishya yabitangaje noneho bita Valeriane Marita yariye inyama idasanzwe mu gihugu kandi anyura nayo nk'uko yabibwiye iki gitangaza nk'uko ati mbega inyama ziryoshye ariko ngo bisanzwe bidubwa deni mu mahanga barabirya abanyamahanga barabirya buriya hari ibintu ino tuvuga wenda nk'umuntu akaba binegura ariko nkimbwa mu gace ka Kasai y'iburengera Kasai zombi cyahoze ari Kasai hari hepfiriye muri Manema barazirya rwose kandi ngo ziba ziryoshye ziba zikomeye cyane noneho aya n'umuntu tujya tuvugana wabaye muri Togo naho ngo barya imigozi y'ibijumba ku buryo nizo mboga zikomeye kandi zihenze ziriyo urumva ahubwo njye nkavuga ngo wenda ibintu bijyanye n'umuco n'amahoteli n'iki byose tuba dukwiye kugira ishami sinibana nabyita mu itangazamakuru siko nabyita ku buryo tumenya n'amasivilizasiyo y'ibera ahandi wenda nk'ibi tukabibona nk'ibintu bidatangaje gusa ntabwo ari ibinyamujonjorerwa ariko niba abandi babirya urumva bakaba barabonye ukuntu biribwa kuko urumva na wa mugani mujya muvuga tujye tuvuga mu itangazamakuru ngo inkuru ngo suka ngo umuntu ngo yari imbwa y'umuntu ngo nuko ngo umuntu yari imbwa buriya nabo kuva abanyabugesa baramenye kuzikaranga bumvise wa mugabo wavugaga ko zinaryoha nyine se ubwo urumva ukiri umugani hariya rero niba bizana ibinyamujonjorerwa abantu babirye babyorore ni bya bindi bikora ubudodo ni ibiki ari amagweja n'amagweja yarorowe urumva kandi byose bigaragaza umusaruro sasa rero umuntu wazanye ibyo guteka ibinyamujongo nazana n'ibyo kurya imigozi y'ibijumba kuko imigozi y'ibijumba ipfa ubusa kandi imboga zarabaye ikibazo ni myinshi nabonaga bavuga ngo n'umukana nawe insina nawe buriya ngo wavome ibiryo cya kintu kiba kiri kubonoza ku insina uri yuza hasi cyane urumva ibaze n'imikanana iri mu Rwanda bagiye bayikoramo imboga sibyo ikibazo cy'ibyo kurya byagenda bikemuka erega dushaka kuvuga ngo dufite krize y'ibyo kurya rimwe na rimwe ariko binaterwa nuko tutazi gukoresha ibyo dufite guye bari food process izo ibi ni ibinyamujongo byokeje deni manura abantu iyo foto brochette ihagazeho ni cy'atanu brochette ni cy'atanu ipurikagura ibihumbi bitatu ndetse na 15 ku munyamahanga ntabwo ihene zizonje sambusa yacyo ni igihumbi amarira y'ihene rwose agiye kuba ariko uwayiriye yaravuze ati rwose ngiye nayishyira hagati y'inkoko n'ifi yokeje karanze neza ariko wabirya reka mbyeme nta nicyo bitwa ubone ko bisa neza ariko utarakibonye kigenda mu nzira deni wakirya ariko ubundi wowe akareka akirahenze ariko ketse wenda bakinteze Patronga turebe. Ah Denis. Ako ngo gifite inyama iryoshye. Gifite inyama iryoshye. Ngo yoroshye. Sha reka hari umuntu nzahamagara uri byumba amambe uri muri Musanze.
sinzi ariko agira ntoza inene se sinzi ko yapfa kukirya ariko ugaba ako se deni reka tuve kuri inkuru dukomeze dusoreze kuhi ahubwo na yindi nizo twateguye twigendere ndumva rero ariko ko Biden reka tumusozereho Denise umuntu tumwe nibura Biden niyo ngagira gutya urabona abaperezida bo muri America basa nabagenda bakora amapiganwa avuga ati sha rero Donald Trump narakubonye ibintu wakoze wagize gutyo uraza utaramara n'imyaka ingahe uba wemeje stati ya Yerusalemu kiba capitale urumva nange rero ndaje ngwereke ko nange ndamugaba utoroshye ngiye kuza nemeze genocide yakorewe abanyarumenia ikozwe na empire n'ubwami bwa Ottoman iyi nkuru tuzegaruka mu buryo burambuye buri imbere tuyisesengura tureba se ni kubera iki America byafashe igihe kingana gutya ikabona kwemeza genocide y'abanyarumenia tunarebe n'igihagararo cy'America icyo abantu bita America kuki yemeze ikintu bikaba ikibazo cyangwa yabitaracyemeza abantu bose bagasa nabifashe kuri icyo tuzatureba puissance ya America ingaruka bishobora kugira imibanire ya Turkiya na NATO cyangwa na America muri na kariya gace n'ukuntu wenda bishobora kushwanyaguza amaliance amwe namwe twajyaga tubona wenda nka America kuko ntabwo nibwira yuko kuva America irimo gushinja Turkiya ikintu nk'iki nk'icya genocide niba turukize izemera ka Amerika komeza kugira inyungu zayo ariko David urabona ko turukiye na Amerika aho kugira ngo umubano wabyo uragenda urushaho gutana cyane gutatana ariko kandi tugandi byari ibihugu byumvikana ariko ngo tuzanira no kumbaraga za Turukiya iriya ina impire yigeze kuyobora ibihugu byinshi bitandukanye ndisigaze no muri Afrika hose ikayobora mu cyane na Ottoman yarampire uzarebe burya ujumenya ko Turukiya ifite uruhare rukomeye rwo batakunda kuyivuga mu kugarura umutekano muri Somalia burya niyo yabanje kohereza amakompanyi y'indege ya Turkish Airways niyo burya no muri Libya buriya niyo yabujije Haftar gufata yaragiye iravuga ati Amerika Russia mwese muri kumwe na Haftar ariko twebwe tugiye Tripoli ntacyo muzakora kabisa Turukiya ni igihugu gikomeye cyane ntago cyoroshye ubwo tuzareba no kumbaraga rero za Turukiya turebe ku gihagararo cya Amerika kuki Amerika bisaba ngo yemeze ibi ngibi abandi bose bacecetse igihagararo cya Amerika tuzakireba ingaruka bizazana n'iki byose tuzagenda tubigaruka mu biganiro byacu bizaza bizibanda kuri jeho politique Denis wakoze kumfasha muri iki kiganiro ngushimira umwanya twafashe tusesengura tuvuga ibibera mu Rwanda twagiye mu Burundi tujya muri Congo tujya muri Kenya urumva twagiye tumenshonenga ibihugu bitandukanye mu kiganiro cyacu tubwira abantu ngo bakomeze kujyoherwa n'ibiganiro bwiza TV bwiza.com tubagezaho iki kiganiro hirya no hino kibageraho kenshi uko bishobotse kandi nkaba mbona ko benshi bakomeze gukora commentaire bavuga kari sawa abakora like ndetse na subscribe ziriyongera na like tukayibona abo bose rero tubasaba imugisha w'Imana no gukomeza kwikira ibiganiro byacu wabodahwema kandi tubizeza ko tubageza ibiganiro byiza uko nyagasani azagenda dushoboza ikiganiro cyo no gitaha nakagaruka ciao